Amasaha y'igicuku, tugereranyije ni nk'isaha y'isaa 9. Abenshi bararyamye, mbese bari mu mazu yabo. Uyu we birasa naho ananiwe, aragenda adandabirana ashaka kugwa, arananiwe pe. Uwakubwira aho aturutse, ijambo rimuri ku mutima ni rimwe, ni akazi. Kubona akazi nibyo ashaka, nibyo bimuvanye muri north cyangwa se mu majyaruguru, bimuzana muri south cyangwa se mu majyepfo. Nibyo koko, aha muri Johannesburg ni ubwa mbere yari ahaje. Ntabwo azi byinshi k'uyu mujyi, nta nubwo yari azi urugomo ruberamo rukorwa na bene kazungu, abanyaruhu rwera bazanywe no kweza Afurika ngo bayogogoze, bayitware utwabo twose, ndetse basigare nta n'urwara rwo kwishima. Erega yewe, uyu mugabo nta nubwo yari azi ko muri Johannesburg umunyafurika ashobora kumara gatatu muri gereza azize ko yarebye umuzungu nabi, cyangwa se yabwiye umuzungu nabi, cyangwa se yamurebye ijisho ribi. Yaba ari aho akabonera aho ariho hose, cyangwa se yaba icyo ari cyo cyose yakora. Yashakaga imibereho nk'abandi. Abumvisha amateka ya Afurika, abagerageje kuyasoma, mwabyumvishe ko twageze muri South Africa tureba ibihe by'ivangura, guhohotera abanyafurika. Hano nimvuga abanyafurika, wumve ba rukara, ab'uruhu rwirabura. Iyi minsi y'akababaro y'abanyafurika, cyane cyane muri South Africa ya apartheid, turayireba twifashishije igitabo cy'umuhanga Peter Abrahams, umwe mu bahanga banditse ku bijyanye n'amateka ya Afurika, biciye mu gitabo yanditse Mine Boy. Iyi apartheid bivugwa ko yatangiye mu mwaka w'1948, ubwo Afurika y'Epfo yajemo amacakubiri ashingiye ku ruhu. Umwirabura ashyirwa hasi, arahonyorwa, uburenganzira bwe bufatwa nk'aho butakiriho, aho ukuyeho icuruzwa ry'abacakara, apartheid yaza ku mwanya wa kabiri y'ikintu cyababaje Afurika cyangwa se umunyafurika w'uruhu rwirabura. Iyi ni apartheid aho umwirabura yakoreshwaga imirimo y'agahato, agahembwa inyica n'ikize. Iyi ni apartheid aho umwirabura yagiraga urusengero, ndetse n'abanyacyubahiro b'abazungu bakagira aho basengera kandi hiyubashye. Iyi ni apartheid yateje ubukene ku mwirabura wo muri South Africa, aho abo mu majyaruguru bazaga gushaka akazi mu gucukura ibirombe, ndetse bagahembwa make atagira icyo akumarira. Iyi ni apartheid aho umwirabura yabonye ibikomeye, aremera, aravuga ati: "Ndakorera make." Baza muri Johannesburg gushaka akazi ko gukora mu mabuye y'agaciro. Ubwo harimo na wundi twatangiranye uvugwa mu gitabo cya Peter Abrahams cyitwa Mine Boy. Iyi ni The Shine TV Rwanda, njye wabagezagaho ni Shine. Ibiganiro byacu ni akagaruka. Nizere ko wakoze subscribe. Ciao ciao.